Ngusabe ikintu kimwe pe, mbabara ikintu kijyanye na ziriya mega ureke kongera kubimbwira, kwenda kugerageza kubigusobanurira ukanga. Mbwira ukuntu umuntu yabaye 20,000 asansaba kumwohereza Ngo by'ubuntu. Yego, by'ubuntu. By'ubuntu gute se? Wirirwaga ngaho ukabyuka mu gitondo ukagenda, watasamura nibwo nagiye ngo kureba iriya muntu. Mbese wowe ntabwo kabaga ari akazi wari urimo? Azanyishyura ku ruhande rundi, ayo ni ayamena. Uwazanyishyura ubwanjye nk'umuntu wamushakiye inzu, mbwira ukuntu umuntu azava muri Reka twumvikane, ndasindimo kukubwira nabi pe, ako nawe wemera ko wowe wakabije. Kandi ntabyemeye, madamu, ahora aboneke mu rugo, ntabyemeye. Kandi icyo uzasibaza. Ntarengereye katu. Ubwo uzajya wicara hariya ngo urimo ngo Kajya unyumvira mu Sawa, narebe. Nabyemeye, basi amahoro aboneke. Ariko mbabara ikintu cya mega wari kongera kukivugaho. Niko cyambabaje. Umugabo, ngo nzagukorera iki koko? Urumva 3000 317. Reka gukabya, 17,000 si 17,000, ibyo ni ibiki? Byose kimwe. Ufata 3000 byose ukabigura mega, nta kintu ugura, nta muneke waguriye umwana aho wayaboneye, ahubwo ngo wese wihutira ngo mega. Wenda wari kugura koko izo za desi, uri kumva, ukabanza ukamwohereza ibintu byiwe nyine. Ikize imisende muri iki kintu. Ndabura. Muri salo ufite televiziyo, ntabwo hari televiziyo, ibi byo uba warangije kubireba. Ngese ngiye. Sawa, ibyo byarangiye, azaza agasanga ese ubundi azagera nka ryari? Ntabwo ndamenya igihe Muri se ubwo azagera. naza saa zaca hano. Ntabwo ari ngombwa, kuko amafaranga wari afite kandi inzu irishyuye, n'ibikoresho birimo mu nzu, ndakeka ntazaza kugira adase Hano hano. we numvaga wenda ashobora, namwumvishije wenda ashobora nko kuzaza wenda nka hano, Ah, akabanza akareba n'uwo muntu wamukoreye dira, akareba nyine wenda n'ahantu uretse Tuzahahurira iwe ahantu, nzagenda mutore njye kumwereka iyo nzu. Muzahurira iwe? Nyine we akimara kuva kuri moto ku muhanda, nzagenda njye kumwereka inzu yiwe. Nawe wari uvuze ngo muzahurira iwe. Oya da. Noneho wari ubivuze nkaho Nzamujyana muzahura iwe. nk'aho asanzwe ahazi ko Komana. Oya, uravuze ngo muzahurira iwe, cyangwa n'ubundi, cyangwa urimo no kumbeshya asanzwe. Oya, ni ukuri urakabya pe. Nose ko uzabona utamuzi wowe kabyara we, ko nta kintu naguhisha. Abagabo ha. Akora barahagaze. Yicare neza n'ibitotsi nawe mfite n'ubu byashije. Nyine ndeka mubwire, uri kumva, ntamara kugera muri karitsiye nzagenda mwereka inzu yiwe, ubundi ajye mu nzu ye. Azaba aza hano kugira ate se ubwo? Yanjye nibariza, ntabwo nari aho gusa. Ubundi reka mubaze. Ubundi umuntu uwo nguwo mu diaspora ubu aje muri kino cyaro gute, nguhe buryo? Ese wagize ngo Yajya nko mu mujyi. Ubundi mu mujyi, reka mu mujyi se ubundi kugerayo ni moto y'1000, ntabwo bizajya bimuvuna. Kandi uzareba ahantu abazungu baba, abari mu mashyamba, mu byatsi, umva baragenda bagahinga ibyatsi. Umva bavuga ngo Ingo zose. Baba bashaka akuka keza. Ubu rero bagiye kudupima, abanyamujyi batuye mu mujyi hariya hirya, bagapima natwe turi mu nkengero negumane, basanga tubarusha ubuzima bwiza. Ha, we ikintu ashaka gukora, yavuye mu Rwanda ajya mu mahanga agiye gushaka amafaranga, yarayabonye, rero agomba kugaruka mu rwamubyaye, akorora inka, agahingisha abantu, akabona amafaranga. Ari amafaranga 3000 arimo kundya mu bwonko. Madarika, nkubwize ukuri, njye nakubwiye yuko ari amafaranga 3000 udakomeza kongera Ni ubwo kuyambwira. igihe arimo kugerageza kubyemera. Madamu, ndi kajye kuryama, ugiye kundyamisha nashaka kujya kuryama. Ese ko wifumbuye rero, bababwira amakosa yanyu mugatangira. Aya nta by'amakosa, agenda. Genda. Yewe yewe, ngira ngo mubaze, buri umuceri ufitemo umuceri wa menshi ufitemo ni uwangahe? Umuceri wa menshi se? Wibagiwe ko ejo bundi akaduka kanjye kahiye kajyanye nabyo? Umuceri wa menshi usigaranyemo ni uw'icyatatu. Umuceri wa menshi ni uw'icyatatu? Uw'icyatatu. Ah, si uw'icyatatu, ndawurya we. Ariko Ahubwo se, ahubwo kakabusheri muturanye karacyahari? Ah, busheri, hari aho waciye wishe umuzungu se? Kubera iki? So busheri wajyaga uza umbwira ngo Eh. kariya, none tugeze kuri busheri. Ewe oya, wanjye ari ahantu yakuye udufaranga nimugoroba. Noneho tugenda ndaguherekeza. Oya. Hariya hirya. Oya, natwe nashakaga kukubaza nyine nimba muri radiyo kariya hari umuceri wa menshi urimo. Ndashaka kurya umuceri n'agafiriti n'inyama. Rero hari haruguru rero kuri busheri, sinkunda kuhagera nyine, nawe urabyumva. Ariko nuriye uramirika. Ah, yari ry'umuceri w'icyatatu mfite amafaranga? Reka reka. Wajyaga uza umbaza umuceri w'icyabiri, w'igihumbi, none ubu ngubu ngo ntiwarya umuceri w'icyatatu. Si ubwo washakaga uwangahe? Amafaranga ufite Ego. ashobora kuba ari menshi. Wa muceri umwe w'abasirimu, wa wundi ugura 2000. Urumva uri tayari? Uriya muceri ugura 2000 niwo nashakaga. Ubwo wanjye urawanze, tugende ntacyo nkwereka ahantu ujya kugurwa menshi. Oya, ntakereka, ngende mpfe kukugurira uyu munsi kwa kuri inshuti yanjye, ndapfa kuwurya, nta kibazo. Ayayayaya, OK, ntacyo, tugende nguherekeze ujye kureba izo nyama washakaga. Ii, ubu ngiye kujya ndya inyama buri munsi, buri munsi. Umuceri urenze ndakugura uyu munsi bwonyine, ntabwo ngira imiceri yawe icyabiri nzongera kuyigura. None ubwo ushatse kumbwira ko mpombye umukiriya? Oya, none sinabura utuntu duke na duke nagura, nka sorwatomu ariko zimwe zo mu dukombe tw'utumagi nyine, ntabwo nabura utuntu nk'utwo ngutu. Ese inyama nta bindi bintu bashyiramo? Ah, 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 ah. Wajya kugura tomato ya 50, none ubu ngubu ngo utangiye kugera kuri sorogatomo zo mu dukombe zigura 500. Eee, none se ko urabaga ibihe bihora nyine ari bya bindi? Ahubwo reka ndebe icyo mpahiramo nze tugende. Ahubwo reka ngende mpahe n'agafuka ko kubonamo. Ndeba umaze gutera imbere, buriya nta n'ukuntu wagura akagaze rero ucyacana ku Ariko matara. Twebwe ibintu byacu biba biri ku murongo, ntabwo ibintu biba biri muri kurani. Buriya na gaze zazanye, tugenda hano. Chéri, biteze? Gusa uzajya uhora unsuhuza. Ah, ariko nawe ntuse ntabwo urajya ku gasoko? Shawe, nibwo nari ngiye mpamagaye umucuruzi. Ndetse mukaba bimeze utera? Ugeze neza. Eh, ka kaduka kawe warongeye urikusanya? Akaduka kanjye nayo ndi kwisuganyamo gake gakeya, ariko birimo biragenda. Eh, chéri, nyine ugere uranyura kuri boucherie se? Eh, kuko ari niho hantu hambere ngiye kubanza ngo Ariko nawe kandi ibyo nawe bikubwiye ko mu gitondo aricyo kintu uri bubyuke njya kukugira. Eh, noneho ubu baguha inyama z'iroti, ntibongere kuguha ibintu by'ibigufa rwose. Chéri, ntabwo rwose. Wongere kumva. Eh, Ubaryarira. Ntibaguhe igufa, ntabwo amagufa yashaka ari inyama z'ibinure rwose, usinzikunda pe. Ubwo nyine ku itako waba inyama nziza, ngenda njya njya nkavuga ati cyakoze pe. Ariko ye. Yihuta. Nari reka ngende nizo ndi Ko bunde. ntabwo Mbese ndi mbonye narya inyama mbi, eh kare. Wapi, noneho urega urugo rwacu turakize buriya. Turakize, noneho uze kuzana agapanache, ntabwo umunsi y'amahane harya inyama ka Reka. amazi. Eh, iyi urashaka, no gushaka akantu ko kumanuza. Agapanache. Eh, agura agapanache we noneho ntabwo se uri buteke n'agafiriti ra? Eh, inyama turateka, inyama n'agaceri n'ifiriti. Uragura. Nta kuntu umuntu yabura wenda n'utugi, umuntu agakora agaspécial. Eh, cyane, mu gitondo se urumva twaza kurara turiye inyama, nijoro tufate ka spécial mu gitondo ka breakfast? Tugomba gukomeza kubaho nk'abasirimu se, umuntu atari akiri mutoya. Ntacyo nyine, nagira ngo ubwo numve ko wenda n'ibyo ngibyo n'umuntu yakongera nyine akagura nk'amagi. So wagura Wowe nk'icumi, amagi 10. Wenda amagi 10, umuntu agateka akareti da. 10 se? Eh, wenda ku buryo hagize n'umuntu uza hano twanamo wenda. Ariko none umureti wa yose twawirira tukawibarira. Uze kureba nyine nawe bivamo, nawe ndakwizeye. Eh, ndaza kureba. Yewe, injira, ntabwo wafunze. Eh, yewe. Ndaza kureba, nanjye ndi umuntu mukuru. Ehe. Yego mana, yewe, naho ubundi madame rwose. Ndaza kureba. Urebe ibivamo. Muri aho? Eh, muri aho. Neza. Ese muri aho ngaho? Karibu yewe gakamera. Yewe, muri aho neza se? Muri aho. Umeze mute? Ni amahoro. Ni aha ngaha se? Aha nawe ndahagusanze. Hanyuma se aba bapangayi muziranye mute? Ahubwo se we muraziranye? Uyu nguyu se si umupangayi wanjye? Si uba muri ya chambrette? Eh, Ya se yindi burya. mwaje kureba mukabona n'intoya ntabwo yabakwira. Yego rata, chéri, uzi ko burya niwe ho harya hepfo. Ni uyu nguyu uhaba. None se ntabwo mwari muzi ko mwese muba mu mazu yanjye? Kandi ariko kamarizi ntaho arahiga, uzi ko amazu yose y'inaha ari ayawe. Shamva, njyewe nde ubu ngubu umudugudu wose Eh. ubu ndashaka kuzawugira uwanjye. Yewe, ndabona ari rujya herezo. Aho hari n'indi nzu mfite yavuyemo abantu, hari n'indi yenda kuzura, muzanshakira abandi bantu. Yego mana, kamariko, numva ubwubatsi bumereye nabi. Erega reka nkubwire, njyewe navutse iwacu baranteganyirije, ndi umwana umwe iwacu, urumva? Iwacu rero bansigiye imitungo yose. Ubwo rero nta mpamvu y'uko ntagira ibintu. Gusa ibyo reka tube tubyihoreye. Ariko uzi ikintu cyakinzanye se? Umva wa mwana, ugenda noneho uyondebera handi kuri boucherie, urumva? Wahuriye kwa nakinguye, ndagusanga kuri ka kabutike kawe, rero ukomeza kugutinza. Umva, ndaje ndebere ko kakihoreye, ndaje ndakizanira. Genda, turaza kubonana ubundi azikwereka. Ni amahoro. Icyari Kamariko. Ibyanjye nabo mubyihoreye, ibyanjye n'uriya tubiziranyeho. Turaza kubireba neza, turaza kubigenzura. None mumpereze amafaranga, reka mpagarare hano nibwo mbareba neza. Shaka amafaranga. Amafaranga se kandi twarayisije? Twishyurira ariko undi kamubaza uwo amezi 10 aka kanya yahise ashiramo. None Ijoro se rimwe. None se reka mbabaze, mwibagiwe ko intebe mwicaramo, televiziyo mureba, Rero wishyuza nabi. ibitanda na matera byose muryamaho, mwibuka ko muri kwibuka ko mubikodesha? Mwishyuye inzu, ntabwo ibi mwabyishyuye. Nese ubwo ntabwo waba wihanganye? Ni izina ry'Imana. Ako kamarira muri kumana murakabye. Namwe murabona kurengera. Yego, maze Buri munsi, ejo buri ufashe kwishyura. igikapu wari ugiye guhaha, rero amafaranga muri nayo ngo nihangane. Ubundi se ayo mafaranga muri kuvuga ntaranangeraho, sinzi niba mwaranayatanze. Ndabona mudashaka kunyishyura. Ubundi ikintu kiri gutuma mudashaka kunyishyura ni iki? Ko mufite Wa amafaranga. mugore we, nawe wishyuza nabi. Oya, mumpe amafaranga, nta kindi kintu tuvugana, mumpe amafaranga. Nkeneye njyewe ni amafaranga, nta kindi kintu. Wa mugore, Mana yanjye! Nta kindi kintu nkeneye, ni amafaranga. Amafaranga ndabizi neza ko muyafite, mungirire vuba. Ahubwo reka mbe nicaye mba Nanjye unciye intege. Reka nshaka Rwose. bujya, ahubwo mubimbireho neza ukuntu mutari bumpe amafaranga, kandi nzi neza ko muyafite. Ngo bimeze bite ko mudashaka kumpa amafaranga yanjye? Reka mbanze nkubaze, ubu nawe ubwo mwatwihanganira basi, wenda reba amafaranga tubishyuye ejo bundi yose. Ariko ubundi urimo urambwira ngo amafaranga tubishyuye ejo bundi yose, ayo mafaranga muri kuvuga sindanayo. Ariko kuba utarayabona ni ikosa ryacu, wajya ukabaza umugabo wawe. Ariko ubundi ubu njyewe sinjye naniyumvisha ukuntu mwatanze ari amafaranga yose. Ariko Ntabwo njya mbyiyumvisha, ntabwo njya mbyiyumvisha. Ubundi umugabo wanjye ubusanzwe ntabwo ajya apfa kumpisha, ariko ndamukoze iby'amafaranga akikoza i Nyanza, Nuko akikoza i nyine none Rwamagana. se nimba ari umugabo wawe, none se ubwo twebwe ibyo bitureba? Hibaza amafaranga ukabona ntari gushaka kuyaguha, twebwe ibyo bitureba iki? Cyane ko twayamuhaye. Noneho rero reka nkubwire, ibyo nta kibazo by'amafaranga, ni njye nawe tugomba kubyimenyanaho. Ikintu nkeneye, nkeneye amafaranga ya biriya bikoresho, intebe. By'aka kanya ni amafaranga dufite. Noneho Tegereza rero tuyashaka. Reka nkubwire, ndarabihanganiye bishoboka pe. Ubu tuvugishije ukuri, singerageza kuberera imbuto. Nakubwiye. Simberera imbuto. Reka maze ubwise ukuri, natwe Kuki mungerageza? Banza wumve, natwe twakubereye imbuto. Ubu kuba twaravuze tukishyura amafaranga, tukishyura igihe kingana kuriya, ubu amafaranga y'intebe niyo waza ukaduturaho. None se niba utaduha uzicaramo? guhumeka, utaduha kubisinzira. Reka nkubwire, ibi bintu birimo hano, urumva? By'aka kanya ni amafaranga ya biriya bikoresho dufite. Nyamara Tegereza. Amafaranga yanjye nyabona nayakobokeye we, urumva? Narayakobokeye. Amafaranga yaguze ziriya ntebe narayakobokeye, ayaguze televiziyo narayakobokeye, Kamari. nayubatse iyi nzu. Banza unyumve gatoya, sinjye mugabo w'uru rugo? None niba uri we. Bwari kamubaza, kugeza aka kanya bari gutwaka amafaranga y'intebe. Ubeshe amafaranga 200,000 twabahaye murayamaze. Kandi ndi kukubwira ko ntarayabona. Ni ikibundi kinyemeza ko Ese wagiye kubwira umugabo wawe akaguha amafaranga, ukareka kuza Ibyo ngibyo kuduhaga? Byo byanjye n'umugabo wanjye ntabwo bibareba. None nta Ikizima Sara, yo nta igihari mafaranga ni uko mumpa amafaranga. Nta mafaranga Ubwo nta dufite nyine, mafaranga dufite, tegereza. biragenda gute? Ayo twari dufite ejo twarayabahaye. Buriya rero reka nkubwire. Uzi ikintu mbona cyaba cyiza? Umugabo we tugiye kugenda dusubize amafaranga 100,000, twandike yuko 100,000 aribyo tumuhaye, irindi jana riduhe twishyure intebe, ubundi tuzishyure andi amezi 5 nashira. Ariko ubu nawe rero ntukazajya uvuga ibintu. Ubwo se ari wowe umuntu ashaka kubwira ngo ukura amafaranga mu mufuka arangije kugeramo, ari we wayatanga? Uratekereza ko uriya mugabo yaduha amafaranga? Amafaranga arava y'inzu, kamari, ko nayo dufite ayo twe dusarari. Mwari mugiye guhahisha yihe ayo mukuyemo? Ese umuntu yatanga amafaranga akaburara? Ese reka nkubaze, intebe zishyurwa ageze 10,000? 15,000. 15,000, niba umuntu yari ifitiye 2000. Noneho televiziyo ko muri kwikuramo, biriya bitanda muraraho? Byose nyine Mwibagiwe ko birumvikana. mwaje muzanye imyenda nayo idashinga? Mwibagiwe ko mwinjiye muri iyi nzu yanjye Uje muzanye kuducyurira imyenda? Se? Abacyurira se ntimanze kunyishyura Kamari, yanjye? nabi, Amafaranga yubatse inzu nawe yakobokeye.